bakunzi banjye rero amazina yanjye murayazi ni Kankundiye Farida nkaba ngiye kubaririmbira indirimbo nise ngo abafite ubumuga ni nk'abandi nkaba mbasaba kujya mukora subscribe kuri iyi channel ngo ukumbuze kugira ngo muntere inkunga kuko inkunga yanyu irakenewe. Ufite ubumuga shima leta y'ubumwe yagukuye mu bwigunge guha uburenganzira bwawe kuva mu muryango no mu nzego z'ubuyobozi bwa leta uhafite ijambo ntawe ugomba guhezwa n'ukuri wateye intambwe ishimishije abafite ubumuga n'ukuri turashima Leta yaradukunze turi abantu nk'abandi ntitugihezwa cyangwa ngo duhabwe akato dufatanya n'abandi mu bikorwa by'amajyambere wowe ufite ubumuga shima leta y'ubumwe yagukuye mu bwigunge guha uburenganzira bwawe kuva mu muryango no mu nzego z'ubuyobozi bwa leta uhafite ijambo nawe ugomba guhezwa n'ukuri wateye intambwe ishimishije abafite ubumuga twageze kuri byinshi dukesha ubuyobozi bwiza butwitayeho mu bushobozi bwacu dufatanya n'abandi twibumbira hamwe twese mu muryango nyarwanda duharanira iteka icyateza imbere u Rwanda wowe ufite ubumuga shima leta y'ubumwe yagukuye mu bwigunge guha uburenganzira bwawe kuva mu muryango no mu nzego z'ubuyobozi bwa leta uhafite ijambo nawe ugomba guhezwa n'ukuri wateye intambwe ishimishije mpamagare abanyarwanda bafite umutima yemwe bite ku bafite ubumuga babahumurize n'abantu nk'abandi bafite ubwenge bafite ubushobozi nimubegere mubatega amatwi ibibazo byabo bibone ibisubizo mumve bisanga mu muryango nyarwanda maze igihugu cyacu dufatanye kucyubaka wowe ufite ubumuga shima leta y'ubumwe yagukuye mu bwigunge guha uburenganzira bwawe kuva mu muryango no mu nzego z'ubuyobozi bwa leta uhafite ijambo nawe ugomba guhezwa n'ukuri wateye intambwe ishimishije n'ukuri wateye intambwe ishimishije n'ukuri wateye intambwe ishimishije